Mbwira. Kudateka ngo turye bite? Ako si mwagiye mukitekera nawe? Hasi ubwo wajya ugateka umuntu akirira. Mba ninaniriwe. Aho waririye inda yawe ubundi zuzura ryari wowe? Hmm? Reka umuseka. Yuzura si igihe yuzuriye, inda yanjye yaruzuye, ahubwo nuko haba hakeneye utuntu dukeya two gushyiramo kugira ngo igifu kimeze neza, kimere neza. Ahubwo reba wowe ukuntu ungana. Njyewe se Imana urabona angana nkawe? Reba ko Genda uteke se vuba. Si inda yanjye. Ndateka, hari amafaranga dufite. Mafundi amafaranga. Abo akana ibintu karya bijyahe? Ahubwo nyine ibaze ameze nk'ubunyobwa. Amafaranga. Memuretse, memuretse. Ye! Amafaranga uyavanye hera? Dore ibandari, mutuze, ibandari. Naherukaga kureba kuri aya mafaranga nkiri mu kazi Kigali. Aya mafaranga muzabona yakuye. Mwana wambaye. Ase ko ufite ifemba biti waboretse? Sha. Memuretse mbahe gake gake. Wafunguye banki. Ubundi iyo urebye amafaranga umera nk'umusazi. Urumva? Mwana wampaye. Ase ko ufite ifemba man, uzi umukobwa, wa mukobwa dukundana mwenyine ufite farumasi na Eh, wa wundi. Wawe ndamwibutse. Uriya niwe. Ivete. Kumva, niwe uri kumpa amafaranga, yitwa Keza, niwe uri kumpa amafaranga yose, yampaye ibihumbi Ntabwo 500. muzi neza. Ha, uzi 500. By'ubuntu. Wiki? Mwana urakwemera. Uretse sha. Kandi mwakundanye mu mikino. Naramubwiye ngo mfite Bose ubona uri naramubwiye ngo mfite kubeshya. amatagisi n'aha ngo mfite inganda. Namubeshye ko uruganda rwanjye rwagizemo akabazo, moteri yapfuye, ahita Se moteri arayizi? Siwumva ara Ko none ni uw'i Kigali. Uri uwa mbere mwana. Ngo afite uruganda. Twahuye urumva ngo ndi ari kundangisha nyine ngo ahantu hashobora gushinga farumasi. Ndamubeshye nyine ngo mfite ya mazu, amamodoka arasa. Eh, sha urabizi. Erega mwana- Ubaze ko ndi umuherwe. Mwana yabonaga ukuntu uri bogari. Kumbe ntazi ko ataha muri nyakatsi, uradarakaza. Twiherera Akira. ku mafaranga. Nijyo kurikira Akira. Ni njyewe. Kundenze se, Ujya, kundenze se. Kwambaye Akira. dukeya. 10, 20, mwana iyo unyuzuriza 30. Oya, 30. agombaho 5. Araburaho Wowe 5. ufite angahe? Uretse ufite angahe? Mfite Ninjye uhaye make 20. man. 20 nangahe? Makumyabiri na Ninjye uhaye bibiri. Na make. 7. Akira wowe. Nanjye 20 yonyine. Akira nawe. Urama 7. Ahubwo urandusha. Ko nsigaranye make? Ah, genda sha. Nandi wayariye ahubwo hari andi waduhishe. Ariko ni menshi. Shyira Kandi mupfunyikire mani, ngewe mve Oya, kugushyiramo humura. imiyaga. Humura, mwe mujye muhumura, uriya musisita azapfa. Nkunda amafaranga ashaka kandi uri umukobwa. Tuzi yamaze iki utazubaka. Wowe se uzubaka? Turekeraho. Mwagiye mureka guhangana. Urumva? Subiza. Aya nganda ajya kuyagurisha nawe mushiri wawe. Atagiye ujya ukomeza igipfura twibonera agafungo. Ni ukuvuga ngo ugikure umva. Ibyinyo byose uzabikora. Ahubwo Ese ubundi ukomere ukaba umva, ufite gahunda. Ndashaka ko twimuka muri aka kazu mwana, aka kazu ni fake kandi mwana. Iyihe gahunda? Umva, muzi ko batuvumbuye? Ubwo rero nimba baratuvumbuye tugomba kwimuka. Cyane. Tukava hano muri iyi Reka quartier. mbabwire, tujye tugenda tuba ahantu ukwezi, mu gihe batangiye kutumenyera duhite twimuka. Kandi nitwimuka, urumva izi ntebe twazisanze Ni ukwimuka nijoro. Za nyirinzu. Tuzimuka nijoro, izi ntebe zose tuzimukane. Ariko imitwe tuyigira. Ndetse n'amabati tuzasakambure. Oya, amabati yo babyumva. Eh, oya, ntabwo watwumva. Wambara ibirenge. Mfite akamashini gakemura imisumari. Ariko Ubu adashaka. wagiraga kubeshya koko. Yewe muzabimarira. Nari Ahubwo uzi ko n'iyi parafu ntitwazayikuramo buriya? Cyangwa ko mwigenge. Nitwimuka amabati tuzayimukana. N'intebe. Izi ntebe tuzimukane. N'amaserire. N'amasere tuyimukane. N'amatara. Ibyo biroroshye n'amatara. Byose. Eh, ko mbona hasigaye 1000 1000? Oya, mukuru. Oya, baduhaye oya. Muyansubize. Oya, baduhaye mani. Wowe iby'akazi mani bimeze bite? kurya ko ari byo bya mbere. By'akazi. Ariko nari nabikubwiyeho nimugoroba. Narabikubwiyeho gakeya, kabwira abangaba. Umukire ejo bundi yarampamagaye, ambwira uburyo afite kampani ikomeye. Ameze nka Keza. Umukire nka Ni umukire. Kabisa, niwumva. Twagenda ryari? Jya ugipfura, jya ugipfura. Ariko ndakubwira ikintu kimwe, jya wirinda. Ahubwo ajya apfura Ujye inkoko. ubapfura, ujye ubapfura, ahasigaye urumva. Data kamemu. Ntiturye. Uko bafuragura inkoko. Inkoko ye. Ajya apfura Mugiye inkoko. kuyirya, nawe ujye umupfura mu mufuka. Ubundi umenye atuzanire. ubwenge. Aguswa. Ariko sha nta kidakiza wallahi. Umva, namwe simuzi ko nanjye nzi gupfura se? Turabizi. Cyane. Ahubwo Turabavandimwe. twongeye twakize. Ndagira ngo tuzakore udutekinike. Genda ateke iki? Akabungu. Uyu mugurira inkoko, uretse Uretse- uyu mugurira inkoko, nanjye inkoko, nawe inkoko. Wow. Sister wanjye, sha unzanire ni n'agakeze ka fanta yahebye. Yewe. Urayimara. Inoze ngiye ko ndi umusilamu se, njye ntabwo nywa inzoga. Kabisa. Iyo ndi nkara gutyo. Ese urashyiramo ikese? Hey, unzanire ninywere. Mpfa kubona amafaranga yawe akagurira neza. Eh, wagira ngo rinabere se rijyamo ubusa cyane. Wagira ngo urose icyo akora. Umva, mubike amafaranga. Genda se, sohoka, genda uhaye izo nkoko. Genda uzane byose. Ngo rero mbabwire, urumva, murabona ko ari ahantu twabaga batwirukanye, sibyo? Kabisa. Kandi ni amahirwe kuko bari batangiye kutuvumbura kubera imitwe. Uze tube ducumbitse hano kwa sister, urumva? Yego. Tumubeshye ko turi abakire byatari, tuje kumusura nyine. Murabona ko mushiki wacu yagiye mu cyaro, noneho ewana iyi karitsiye tubanze tuyikure, tuyinyunyuzemo agafaranga. Ahantu hose, ariko bizaba byatinze, tuzaba tumaze iminsi kereka wenda tuvumbuye kano kanya. Iyo bananyirukanye nshonje burya. Ahubwo mureke mbabwire, mureke tuyogoze karitsiye. Ntiwumva rega, ni ibintu byacu. Ariko kwaje Iyi ni ibyo ibintu byacu. batagomba kutumenya. Yes, tende sister, bafite Bose banyirukanye nshonje. Muze ahubwo. Dore sister nuko. Nari nukumbuye. Nanjye ni ndakurahiye da. Sister arabyibushye, yambaye na neza. Ego kumana isi nijoro. Ese wajya ugenda neza? Ndashonje. Mwaje mwikorera ibintu byinshi. Twatuje kubasura, sohoka, igikapu kiragucika. Ni karibu, ni karibu. Mwinjire. Nakubwiye ko nshonje. Ashonje sisonga. Yego, ngaho musige ibikapu mu nzira. Mbega ahantu heza tuje. Niko sister, ahantu se uri kuvugurura? Mbega inzu nziza! Ni karibu. Sari. Ngaho nimuze hano tuganireho gatoya. Uri kugenda se? Byabagendekeye bite? Byabagendekeye bite ko muje hano ni amahoro? Sister, nakubeshye, ni amahoro 100%. Twicaye turavuga tuti reka tujye gusura sister wacu kuko twari tugukumbuye. Kandi turanagukunda ni ukuri. Ukuntu tukwemera. Ntabwo ari bakatubaje ngo tugiye. Muraba ubutekamutwe bwanyu mutabuzanye hano muri uru rugo, mbibasubiriremo, nongere mbisubiremo nanabitsindagira. Mbese ubu Sinshaka si ubutekamutwe bwanyu. Kuki? Ndabazi, ndabazi. Ariko reka twisubireyo manjye, ntabwo muri stress. Batangiye. Oya, mureke nsobanure sister wanjye. Rata sister, urabizi ko tukwemera, sibyo? Twebwe ntabwo ari ubutekamutwe bwatuzanye hano. Urabizi yuko no mu hariya twari dusanzwe tuba abantu birirwa batwicara batuvuga ngo twe ngo turi ibisambo, ngo dutubura abantu, ibiki n'ibiki, kandi ibyo rwose ntabyo dukora. Kabisa. Tuzabaha, nubona hari umuntu n'umwe twagiye gutuburira uzangaye. Ndavuze ngo niba muje hano ni ukwitonda. Ikindi cya kabiri, ubundi mushiki wanyu wari hehe wa mukobwa? Yagiye mu cyaro, twabonye ko Yagiye guhinga. Tubona yagiye guhinga. Twabonye tugenda ufashe mu rugo, bafashe bahinga umujyi wakunaniye. Kambabwire. Urabizi ko ashobora no kwita inda itateguye, ugasanga bituzana ikibazo. Nabyo ndabona. Kandi birumvikana. Ariko nanone mbabwire, niba mugeze hano ntabwo muje kurera amaboko. Umwe arabyuka akorope, undi ateke, undi yoza ibyombo. Nzateka, nicyo cya mbere nkunda. Ngewe nize guteka nabyigiye hano muri South Africa. Ni uwa mbere. Oya, wowe uranabyibushye, nta mpamvu yo kugira ngo ujye uteka. Ninjye uteka. Ni karibu. Urabona atarateruye icyuma se? Umeze mute? Shaka ubuze hose bimeze gute musaza? Shambuzeho kabisa nyine ni bya bibazo by'iyi si namwe mutayobewe, ariko njye birarenze mani. Ibibazo byo gute se byatumye wibagika bingana gute musa? Abana nabitewe n'umusaza wanjye, umuviye wanjye kabisa. Umusaza? Eh. Ubuteze. Sha ni ameze nk'umusazi, ni nk'ikigori kibereye aho ngaho. Nta kintu tuyifite, ibintu byose yaragurishije, yikundira abagore, yikundira abana batoya. Nta kintu gisigaye, shambuze ko sigaye nirwa ubusa mani. Asamane wowe kwirira abana se ibyo ngibyo urabimuhora? Icyo ni ikintu icyo ni ikibazo toto wagihora papa wawe ngo. Shabu nkawe wagiriye inama. Kwirira abana nyine. Ariko reka maze nkubwire, niba umubyeyi yaramubyaye akavuga ngo genda mubyaye kandi nzamurera, sibyo ntazabarera se? Nese utekereza yuko noneho bimunaniye? Reka yirire abana wowe. Azabarira nanjye nyicisha inzara mani. Apo wa mugani nkureke yirira abana. Isi ntwereka. Si wowe urafata umusaza imfizi cya mbere ntikumirwa, urumva? Umusaza afite uburenganzira bwiwe. Nanjye ariko biba birimo bingiraho ingaruka. Urabona narya kabiri ku munsi, sigaye ndya rimwe. Reba ukuntu usigaye ngana. Ubu se ngiye mbayeho ni murabona mbayeho ni. Ako ngire ngo cyangwa urugura sida sha. Ni sida ni iki? Nta sida ndwaye rwose, ni ukubera n'inzara. Ejo bundi baranamutuburiye amafaranga yarafite. Baramutuburiye? Bande se? Abagore se? Ubwo ni abagore. Ntabwo wibuka mwana handi dutuye harya hakurya kuri kariya gasozi? Hari amabandi, hari abasore batuburira abantu. Harimo igihungu cy'ikijana n'ikindi kibyibushye kinini gifite ngo ni nyamunini me. Urumva bariya ni abatubuzi babi bawe na papa wawe birashoboka. Wowe reka maze nkubwire ntiwongere guhangayika, sibyo? Aho bamutuburiye yose. Wowe tuzi. Urumva? Ese ikintu muri bumfashe? Abo batubuzi, urumva? Bagiye gukurikirana, sibyo? Ebana mwamungiriye neza kabisa mubimfashijemo. Mana urabona amaze nanjye nataye umutwe, noneho reka nkubwire ushobora rimwe ku munsi haryo ibiryo bikeya. Ntabwo ngiye ngo baza cyangwa rwese tashaka kubona nashizemo neza. Byumvikana mane. Abatubuzi niba bakoze cyo kurwara. Umva, ariko bagiye gukurikiranwa humura wowe. Kuba tubonye kabisa biracamo ngenda bije uyu munsi. Rero mureke mbabwire. Urebe ukuntu mani burya rega isa rwose. Ubundi bibonera mu rugo. Sara rero uzadushake. Sibyo? Ahubwo kandi wikwirangaraho kuko birashoboka yuko bashobora guhita banafatwa. Muzamfashe rwose. Humura wowe wigira ikibazo. Ubwo n'ibishyimbo by'ijana kabisa nta kibazo yirangara. Ariko wowe udufashe tugukurikiranire kandi niwirangaraho nyine singaho kabisa. Reka njye kunywa agakoma, igikoma gifata mu nda ndabona nawe papa mananjye kubyarwa umubyeyi nkuriye. Ninkugeza muri karitsiye abantu baza bahurure baza barebe ukuntu wabaye muzungu. I'm sorry, nyine Leya niko tubayeho. Ashize sa ntukivuga n'ikinyarwanda we. I know kace kace it's not Shagatari ni ukuri kw'Imana ntago nzi niba ari wowe. Excuse me my sister. Ntago nitwa Katali, nitwa Kata. Turashize. Niko, ibi ni ibiki sera? Ubusa muzehe aravuga ngo cyarakwita Gatarina. Watabaye n'ubu n'izuru. Yeah, then ntabwo bikomplika. You know what? Na abantu nyine ntabwo twikomplika. Mana yanjye ndajya nsemurira abantu se noneho ko numva ikinyarwanda ari gike cyane nkubwize ukuri. Uzi ko abantu basigaye batwubaha cyane kubera ko dufite umukobwa uba hanze. I'm so happy to. Hanyuma se abo basita witwa Queen, Ashley. Wow. Ni meza, mufite amazina meza mubiba. Najyaga mbakubwira. Yego ariko ntabwo nari nakababona. Bararangije sha amashuri baba bayarangije ubwo nyine nanjye banakoze akazi kose ngo wagira ariko nyine ubu muri iyi minsi ntawe ugisiga undi wagira ngo ni kabisa ariko bagiye baragendana kubatandukana bisigaye bicara. Ariko nyine niwe grande sœur wawe ndizera ko aha mfite amatsiko y'ibyo uza kumbwira wakuye tajini. Kateri Ndishimye, ntabwo ushobora kubyumva. Really? Mana yanjye, famille yacu yagize ishyari kuva twohereza aya madolari tukavugurura mu rugo. Oh my God. Hashyizemo n'amakaro. Mana yanjye, ubu ishyari ni ryose, ntabwo ushobora kubyumva. Amasomo aragenda. Tubwira aho gake gake nyine, we trying. Na nyogokuru twaramuvanye mu cyaro, ari mu rugo. Nibyo? Ahubwo nakubona tuno tuntu wishyizeho ni uduke. Batwita udutatouage. Mwana we, ibyo bintu urabigeza imbere ya mukecuru? Nyine I don't know, buriya aba ntabwo Uzi ko bikomplike nyine. nyogokuru Abantu asigaye aba mu rugo? What? Asigaye aba mu rugo, twamukuye mu cyaro. Wow, ndagukumbuye, let's go tujye kumureba. Umunsi uramusubiza iki kwera? Uramusubiza gute? Ntabwo I byumvikana. don't know, maybe see, I don't know. Bakamusemurira, aragukubita ikibando. Sha, reka tugende no tugere mu rugo, baragutegereje. Reka njye, hari n'abasore bagutegereje, nta makuru. Abasore banyu b'abasaza, oya. Oya, hasigaye hari abasore beza. Nyamunini, nyamunini, fisi fi. Karame. Wagiye witaba. Sister, ni Wihuta. ukuri ntabwo nari ndi busy, nimba ari busy, nimba ari mbuze, ntabwo mbizi. Zakira. Yego, sister. Muze kugura amakara, umuceri n'imboga. Ako si sister, ari wowe igihumbi cyaguhaza ubu se, sister? Ahubwo mumbikire ibiryo byinshi. Ubu ureba inda yawe, ureba n'inda yanjye, sister, ubu twese iki gihumbi cyaduhaza koko, sister? Ndavuze ngo abe ariko uko bigendana na kera, kandi tugabanya. Sister, uzatuma namukira muri uru rugo. Gabanya inda nini. Kanyama, Kanyama! Ye! Sohoka, kavuna umuheto. Hasi kuvuga nabi kusha. Ako mwana, uzi kugira ngo sister dusigire inote y'1000? Ngo nguki? Zana turebe. Wese uyu inote y'1000 yaduhaza? Asize 1000 se, amafaranga 1000 yahaza abantu batanu. Cyangwa yaguhaye menshi. Zana ndebe ko atabona. Uzi ko ugiye kurwara mu mutwe. Ngo nguki? Ngo iki? Amafaranga 1000 se araduhaza? Ataduhaza se none twabigenza gute se? Ay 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 ay. Sohora ariya makara. Ko tugiye gupfa. Umuntu agiye kuzapfira muri uru rugo kabisa. Utabanguka se? Shaho. Kurayo indobo niyo turashyira mu ijoro. Kurayo indobo iri ku mutwe. Papa se? Ntabwo muteka ngo munarye. Si noneho iki cyo cyambaye impamvu kandi birako. Ase bagiye bagiye kwambara ipareta. Ugiye kwambara ipantaro yanjye. Wagiye uruki. Ngutungu yangu 1000 cyaza abantu bane. Ko mwana ubona. Batanu. Usanga ngo hano wahaba. Gaconya. Niturangiza aya mafaranga turaguramo amandazi. Ese umuntu yasiga 1000 yaranze ko agiye gusiga 500? Mu bantu batanu. Muri icyo 1000 cyamara iki? Wow. Kabisa mwavuze akantu. Noneho naza agatabaza ngo ibiryo byagiye he? Urumva? Tumubwiye ngo iki? Ko babyibye wa nese undi hano. Mubwire yuko babyibye. Turamwaye ko twasize mabura n'amaka tugasanga babihetse. Yandukira senyenge aha ngaha. Aho buri. Turavuga tuti twari tugiye ku muhanda, tugiye kugura ubunyobwa, tugarutse dusanga ibintu byose babyibye kubera ko inzu twari twayifunze, ntabwo bigeze biba. Ngo fisi basimbutse hariya baraterura bahita bajyana. Ya. Uriya mukobwa nakuye 5000. Ndamwibuka. Nabuze nomero ye. Yeee, warahombye, twarahombye. Umwe nakuyemo 5000. Kayiba. Twarahombye we. Ngenda yifite mama. Nta 10,000 iriya. Ubwo yaragutubura nyine, ubwo yaguze iyindi nshyashya. Niyo umuntu azabigenda gute? Ahubwo ho. Ndabashyigikiye. Nta musheri wa makuru ye. Yamuteye inda ahita amwanga. Ntiwamuteye inda se? Wowe witonde. Ni ugupanga indi mitwe man, sibyo? Kureba ko twabaho kuko Oya, reka mbabwire, njyewe ndabona ubundi ubu mwatsi tugatubura, wumva tukigira abatubuzi. Noneho tukajya mu muhanda tukambara, njyewe ndashugurika imyenda ya polisi, ubundi twigira abapolisi, tujye dutubura abantu, tubaka n'amaperime, tubarye za ruswa nyinshi. Ijambo ricuruza aho rikuye bagufashe sha imyenda kugira polisi ntabwo mbirimo. Nk'abo ubundi mujama yabaye ate? Muze mwambare, urumva, mbere gito tujya gukora. Ndabizi nyine leta y'u Rwanda ibikanuye. Nta tugende. Ariko rero ibyo tuzabikora. Mu muhanda ntabwo byaguma, ahubwo ndabereka indi mitwe duteze. Nta kibazo, ubwo purani ni iyawe. Muyo. Akira, fata ahangaha, hagarara hano imbere, shaka hano ahubwo si uru ruzingo.